ti urukundo e mangwi watu kurwesero rukanza ni wanyu mangwi watu kurwesero rukanza ni wanyu kumunini Ayo ryari goma kumbuye cyane we Yabana rimfita mama mbangurutse nibwira kumuni Yabana rimfita mama mbangurutse nibwira kumuni Watu chira chenye muye chane we Aoku chiva mwenye njine vilu tukano kuiwanyu kumuni Aoku chiva mwenye njine vilu tukano kuiwanyu kumuni ni Zabuziri chinegu mubiri wari noyewe Nandu zabonwa mu miso zetse kugusanga kumuni Nandu zabonwa mu miso zetse kugusanga kumuni ni Abanyi minsi tayimike nago twavuganye mabi Twabanyari na burya rya wambere ikirezi kumuni Twabanyari na burya rya wambere ikirezi kumuni ni Nacho kugwa cyakunezeza cyane we Cyononga kirakaga fotoka za kubera urwibutso rwanjye Cyononga kirakaga fotoka za kubera urwibutso rwanjye we Chokugwa chakunezeza cyane we Cyononga kirakaga fotoka za kubera urwibutso rwanjye Cyononga kirakaga fotoka za kubera urwibutso rwanjye we amahirwe kwicara hagati y'ibyabamari bigucurangira ni ibintu byiza cyane ntago nari nirukanye nabo ngira ngo soliste Dani Evana n'umuntu wagiye abantu bose bagiye bashyiraho vi bavuga ati ku bintu bijyanye Evana na Soro uyu mwana ibintu nibyo Jimmy Mulisa rero gucuranga yizihirwa ajyana n'indirimbo uyu nawe nyine abantu baravuze nibyo bose nabahanga ariko buri muntu wese bafite icyari ho muhanga kurushini bambicaye hagati ntago ndi kuvuga ngo uyu niye muhanga aba nabahungu banje bose mugiye kuntaramira ariko mbere yuko umuntu aramira bimeze bite ayufashe gutyo tubaze tuganira
ugiye kubanza gucuranga se bandi usuza abantu okay ugiye kwivuga bake ehe eh ibintu byarahindutse papa na mama barambiye bati mwana wanjye uza umugabo kuba umugabo bambwiraga Korwani bitekerezo Mundoto zanje nza umugabo Mfashe nanje nza umugabo Nza umugabo nza umugabo Mfashe nanje nza umugabo Nza umugabo nza umugabo Okay usko ni ibintu bimeze urantunguye ariko abakeneye kwireba yose bajye he kuri YouTube yanjye ariyo Jimmy Mulisa iriho ya okay nzaba umugabo reka twumve sigira ngo hano hepfo biroroshye banze kwivuga ubwo nyine bari kwivuga gihanze Babyiza akavuka n'impano Babwiza uburinge sinzi uko byaje Babyeyi uno mugisha w'Imana Ndashima Imana yampaye impano Ndashima n'ababyeyi Badawe makumba hafi mu buzima mu burere nzakomeza kubaha Imana kuguru kundo rwayo nzagera kure bamwita Cyizere Dani bakamwita Jimmy Mollis ako nange uvuga ngo imyaka yanyu se ntibinyihuri barashaje Ibaye 20 ningahe duhura ari ufite 9 nimba tari 10 11 cyangwa ko nanave nimo cya 10 ningahe eh 14 eh siko Fabrice akuruta we baze ko Fabrice wanjye ageze 16 eh Fabrice hano we ningahe 15 15 14 none ntago mbaye ndacyari tujye gucuranga rero sasa tujye kongera twibutsa abantu ibihe bya kera muri tayari mwese muri tayari tujye gucura ibi biganiro ndabizi ko inshuro nyinshi bikurikirwa n'abantu bakunda umuziki b'abanyamuziki ibiganiro inshuro nyinshi bikurikirwa n'abantu bigeze benjoyinga cyangwa se bakunda umuziki wa kera twita kara hanyuze sibyo ko nabo bunamwe zirahari turajya tuvanga vanga ariko reka duherehe duherehe hano uri tayari ushaka nani tugenda karirimbo ka kera cyangwa mbatungure ari aya reka mbarike utwo mwapanza bari twumuha abantu akaririmbo hepfo akaririmbo haruguru abantu dukurikiye